byake munakavuga kandi abantu bakemeranya nawe ko ariko bikuriye kugenda ndetse bagatanga n'ibitekerezo byiza yongera kunama n'abagiraga cyangwa n'abagisha ariko abantu basohoka bajya hanze mu mirimo bigasa nk'aho nta cyabaye nyemerera ngusuhuze wakomeje kumva amakuru agiye atandukanye ari kuvugwa yabaye ku butaka bw'u Rwanda hari byose umaga ukagira ngo ntabwo ari ibyabereye ku butaka bw'u Rwanda bitewe n'uburyo wumvaga uburemere bwabyo titre y'imitwe y'inkuru z'ibitangazamakuru bitandukanye byavugaga yuko abiyita abakono ngo bagiye cyangwa se banamaze kwimika umutware wabo ni mu birori byabaye bikomeye cyane mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Musanze ni ibirori kandi amakuru yakomezaga kugenda ahwihwiswa abantu bakomezaga kwibaza aba barabiteguye icyo bari bagamije ndetse n'icyaba kigiye gukurikiraho nyuma yo gukorera ibyo bintu ku butaka bw'u Rwanda kwimika umuntu mu nzira zimeze nk'izacyami ndetse n'abiyita agatsiko runaka cyangwa se ubwoko runaka kandi ibi bintu byari bimaze iminsi mikeya binatambutse ibintu ngo byaje no kunyura ku murongo live wa YouTube yewe ngo ni ibintu byari birimo ukuboko kw'abantu bakomeye cyane abayobozi batandukanye mu nzego z'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abashoramari yewe ngo bikaba byari birimo no kuboko kw'aba diaspora cyangwa se bamwe mu bantu bari imahanga agafaranga gukarashuwe kugira ngo iki gikorwa cyo kwimika uyu mukono kigende neza cyane abantu bakomeye gusoma aya makuru benshi bicecekeraga bibazaga niba koko ibingibi ari byo bakongera bakibaza niba hari umuyobozi w'u Rwanda ushobora kwijandika muri ibi bintu baza gutungurwa bose icyakora buri muntu wese wumvaga iyi nkuru yakomezaga kwicungira hafi yibaza neza kuko niba ibingibi ari byo byarabaye ku butaka bw'u Rwanda ibirori bikaba amashyi agakomwa amayoga akanyobwa abantu bakongera bagasubira mu modoka yabo dore yuko ngo ari ibirori by'abajejeta faranga cyangwa se abantu bafite ukuboko gukomeye cyane mu buryo umwe cyangwa ubundi haba mu bijyanye na politiki ndetse n'ubucuruzi muri bo bantu bari kubarizwa muri birirya birori ni amakuru yatangiye kugenda kwirakwira yuko ngo harimo n'abasirikare bakomeye bitabiriye ibirori bimwe bintu byatangiye no gutera abantu ubwoba bamwe bagatinya kugira icyo babivugaho bavuga bati kuko ibingibi birashoboka ku butaka bw'u Rwanda nyuma y'uko ibyo ngibyo bikomeje gukwirakwira abantu bakabanza kugira ngo ntabwo ari byo baje gutungurwa no guhita babona itangazo rya FPR inkotanyi ryamagana icyo gikorwa cyo kwimika uyu mukono nuko rero abantu batangira kugenda bavuga bati nibyo ariko amasikari yose bakomeza kugenda bibaza ninde winjiye muri ibi bintu ninde ufite ukuboko gukomeye mu gutegura iki gikorwa cyo kwimika uyu mutware w'abakono amakuru tumaze kumenya natwe atugezeho akanya mu gukomeza kugenda dukurikirana ngo turebe koko n'iki kishe inyuma y'ibi bintu ndetse kugira ngo tunasesengure ducishe amaso mu bijyanye n'iri tangazo ryashyizwe hanze na FPR inkotanyi hari ibyo tumaze kumenya mwaramutse ariko cyangwa se ni muraho kuri mwebwe mwese mukomeje gukurikira Kigali Line News ibintu biratangaje biratunguranye ariko kandi binateye ubwoba ku butaka bw'u Rwanda igihugu kimaze igihe kirekire mu nzira yo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda kubaka igihugu buri muntu wese yibonamo kitagira ubwoko runaka bugomba kwicara ahantu hari abandi bwaheje bukumva yuko hari igikorwa bugomba gukorera ku butaka bwacyo ubwabwo tugikure uko byagenze ariko kandi amakuru amaze gusakara hanze nuko bamwe mu bisanze muri ibi bikorwa ingaruka rwose kandi ngo zitorshye zatangiye kubageraho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha abantu bibazaga impamvu utagaragara muri iki gikorwa cyo kugenza iki cyaha cyakozwe n'aba bantu icyaha ngo ni icyaha kirenze ubushobozi bw'inzego zitandukanye hano ku butaka bw'u Rwanda ariyo mpamvu mugiye kumva byagenze gutya nyemera duhere ahangaha abayobozi bakuru mu nzego zitandukanye bitabiriye ibirori by'imikwa ry'umutware w'abiyita abagogwe b'abakono ni muri Kinigi kuri ubu ntibari kugaragara mu mirimo yabo ni nyuma y'uko batumijwe ngo bitabe i Kigali mu cyumweru gishize bari gusobanura ibijyanye na biriya hagati uraza kubona ifoto y'umuntu iri kugenda icicikana ivuga iti umutware w'abakono uwiteka abigufashemo akaba ari uwitwa Kazoza Rushogo Justin nuko ifoto ye iri kugenda ibigaragaza reka dusimbuke uno mugabo twikomereze mu bari kuvuga yuko bitabiriye bino birori byamaganiwe kure n'umuryango wa FPR inkotanyi uvuga yuko kino gikorwa kidatanga urugero rwiza mu kwimakaza ubumwe n'ubufatanye bw'abanyarwanda bose abantu batunguwe no kubona harimo vice perezida wa Sena y'u Rwanda ni honorable Nyirasafari Esperance ndetse bimwe mu bintu byakomeje kugora abantu kubyakira niba koko ibi ngibi byaba ari byo ibyo birori rero byo ku ya 9 nyakanga 2023 byagaragayemo kandi umuyobozi wa labu sitasiyo ya Musanze
Eugenie Nyiransengimana umuyobozi w'ikigo gishinzwe impapuro mpamo z'ubutaka mu majyaruguru ndetse n'umuyobozi w'akarere ka Musanze wungirije ushinzwe imari ubukungu n'iterambere Andre Rucyahana n'uwahoze ari ministri w'ubutegetsi bw'igihugu uyu muramuzi cyane n'umugabo bita Gatabazi Jean Marie Vianney n'umugabo warumaze iminsi myinshi cyane adafite imirimo yaba izwi ariho nyuma yuko yirukanwe cyangwa se asezerewe kuri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu mwarabyumvise uko byagenze mu minsi yashize ndetse nibyo yaziraga muri kirya gihe icyakora Kazoza Rushoga Justine niwe wahawe inkoni y'ubushumba mu birori bitabiriwe n'abantu benshi cyane b'imbere mu gihugu ndetse n'abakurikiranye umuhango ku buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa se ku buryo bwa live nkuko nabikubwiye ni ibintu ngo byashyizwe kuri chaîne ya YouTube ku buryo ngo abantu bose baguma kugenda bikurikiranira kintu gikorwa bari bakantu gukandi uko byatangiye uko banywa amayuga uko basinyira imihango igiye gukurikizwa nyuma yuko bamaze kwimika umutwari wabo usibye kandi rero abangaba bamagajwe mu mpera z'icyumweru gishize hahamagajwe kandi umunyababanga nshingo bikorwa w'akarere ka Musanze uyu ngo yubamwita Kanayoge Alexis abanyababanga nshingo bikorwa b'imirenge itatu n'abasirikare bane bafite hipeti ya koloneli bakorera mu gice ibi birori byabereyemo bose bakaba bataragaruka mu kazi kabo ikindi kintu cyatumye ibi bintu bizamura urundi rwego ndetse abantu bakomeza kugenda bibaza bati ibi ngibi byabaye ku butaka bw'u Rwanda abantu baricara mu ntebe bashyiraho indangururamajwi baraganira bavuga ukuntu bari kwimika umutwari ku butaka bw'u Rwanda kandi bigakorwa bitwa agatsiko runaka cyangwa se ubwoko runaka mu gihugu cy'u Rwanda mu bihe byatambutse hagiye habaho ikitwa amoko tunareke ayangaya yatangijemo kabiri igihugu y'iby'abahutu ndetse n'abatutsi abatwabo n'abantu batagiye bakundwa kuvugwa mu bihe bitandukanye ariko buriya ngo higeze kuba ibyo twakita nk'abazigaba abasinga abacyobe abagesera ndetse n'ibindi nk'ibyo gusa kandi ibintu ni ibintu muri iki gihe bitagihawe intebe kuko byo ubwabyo uce hasi ukumva yuko uri umusinga cyangwa se umuzigaba bityo rero mugafata umwanzuro mu buryo umwe cyangwa se ubundi mwita yuko muri ubwo bwoko bishobora gushyiraho iyi mikama twara rishobora kuyobya abaturage ndetse no kuzamura icyo twakita amacakubiri muri abantu kandi bari gushyirwa muri iyi dosiye hiyongeraho abaherwe barimo nka Kazoza Justine umaze kwimikwa nyine cyangwa se kugirwa umutwari ubakono n'umunyemari Paul Muvunyi uyu nguyu ni nyiri hoteli yabakiriye cyangwa se nyiri inyubako kino gikorwa cyaba cyabereye mu rwose kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 18 Nyakanga 2023 nyuma y'uko biriya bintu bibaye ndetse abantu bamwe banabikurikiye kuri chaîne ya YouTube abantu bavugaga yuko wenda ari nk'ibintu byo gutebya cyangwa se ari ibintu bisanzwe buri wese wabibonaga yari icecekeraga ntagire igitekerezo yabitangaho ariko kandi bakaza guterwa ubwoba bukomeye cyane no kubona harimo kugaragaramo abantu mu nzego zikomeye cyane z'igihugu cy'u Rwanda inzego za gisirikari inzego za politiki mu bundi buryo busanzwe batinyama ari ibintu na wamenya icyo gihe bategereza gusa kumva yuko hari urwego runaka ushobora gutunga agatoki aba bantu bakomeje kwibaza impamvu ribu cyangwa se police cyangwa se n'urundi rwego rushinzwe gukumira ibyaha nk'ibi ngibi urugero nka ministeri ya minubumwe ministeri nyine ishinzwe ubumwe bw'abanyarwanda aba bose nta muntu n'umwe wigeze azamura akaboko ke ngo agire icyo agerageza kuvuga kuri ibi ngibi icyakora ministeri uyobora minubumwe Bizimana hashatse kugeragezwa ngo barebe niba ashobora kujya kwamagana kiriya gikorwa ariko baza kureba babona ibi ngibi birarenze birasaba urundi rwego rushobora kuba rwabarukomeye kuri ubu butaka bw'u Rwanda bose barategereza ibintu bikomeza gucanga abantu banibaza icyaba kigiye gukurikiraho nibwo rero kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 18 Nyakanga 2023 nibwo umuryango FPR Inkotanyi wahise usohora itangazo uvuga yuko imitekerereze n'imyitwarire nk'iyo bigomba guhinduka abanyamuryango bagizemo uruhare bakazahanwa rwose cyangwa se bakazakurikiranwa nk'uko abantu bari gukeka yuko ibingingo byanatangiye kubera yuko bari abantu bavuzwe haruguru bose bamaze guhamagazwa aka kanya ntawe uri kugaragara mu mirimo ye itangazo riragira riti umuryango FPR Inkotanyi uributsa abanyamuryango bose yuko kubumbatira ubumwe ari inshingano za buri wese nubwo hari intambwe yatewe hari ibikwiriye gukosorwa kuko bishobora kuba intandaro yo kubangamira ubwo bumwe umuryango FPR wasabye abanyamuryango kugaragaza kwitandukanya no kwamagana icyacyo cyose gishobora gukoma mu nkokora intambwe yamaze guterwa gukomeza uvuga yuko buri wese agomba kubazwa inshingano mu gihe haba ikibi ntacyamaganire kure cyangwa se ntagire ikintu agikoraho wiyitandukanya nacyo cyangwa se akaba yanagihishira FPR Inkotanyi yasabye abanyamuryango gukomeza gushyigikira ubumwe bw'abanyarwanda ndetse no guha urubyiruko icyizere cy'ejo hazaza mu gihe abanyarwanda babanyemo neza muri ibi bihe turimo ku itariki ya 9 Nyakanga rero nibwo
mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi habaye biriya birori byiswe ikimikwa y'umutware w'abakono ndetse bimeza yuko hazajya hakusanywa umusanzu wo gufashanya mu rwego rwo kugobokana cyangwa se mu rwego nyine rwo guterana ingabo mu bitugu mu byumwe cyangwa ubundi. Iki gikorwa cyo gukusanya imisanzu ni kimwe mu bikorwa bikomeye cyane iyo itsinda runaka cyangwa se amashyaka runaka yishyize hamwe yumva yuko agiye kugira amatwara yayo cyangwa gukura ibintu mu buryo bwabyo. Ibi ni ibintu ngo bikomeye cyane. Umusanzu ushobora gutangira gutya ukusanywa ejo bikitwa kugura ibikoresho by'ishyaka cyangwa se by'iryo tsinda bigakomeza ejo hagashingwa igisirikari bigakomeza nyine bagakomeza kugenda bashyiraho uburyo bw'imiyoborere yabo ndetse n'imitegekere n'imyanzuro bagomba gukora ku butaka ibyo bintu biba byakuriweho. Amakuru kandi akavuga yuko muri icyo gitaramo basabanye ndetse haza no gutangwa inka zirenga ijana rwose. Icyakora kuko ni igitaramo cy'abajeje itafaranga ano makuru turi gukesha umuseke bikuvuga yuko wagerageje kuvugana n'abayobozi batandukanye kubivuga kuri ahangaba bafunzwe cyangwa se bari kubazwa ibyabiriya bikorwa ariko igisubizo nikize kubasha kuboneka cyangwa se ntihagire n'umwe ubasha kugaragara kuri telefone. Icyakora kuko ku rundi ruhande telefone zamwe muri aba bantu bari kuvugwa muri ibi bibazo iyo ugerageje kuyihamagara niciyemo ntabwo ubona umuntu ugomba kuyifata irasona bikarangira aho ngaho. Ariko kandi ku rundi ruhande hari n'abandi telefoni zabo zamaze kuvaho rwose zari urwara ku buryo uyihamagaye utayisanga ku murongo. Hanyuma ibi ngibi wowe ubwawe wabyita gute ku butaka bw'u Rwanda? Ibintu birakwiye koko yuko agira abantu bagomba kongera bakicara mu itsinda runaka bagashyiraho umutware wabo cyangwa se umuyobozi wabo amahame agomba kubagenga ibijyanye no kugiranya imisanzu yo gufashanya bo ubwabo. Ibintu by'amoko tuzi aho byakijije abanyarwanda kuri ubu butaka bw'u Rwanda biragoye rero kumva umuntu wakongera akabyimikaza cyangwa se akabishingiza imbere rwagati muri bamwe mu baturage bari ku butaka bw'u Rwanda ngo ibi bintu bimugwe amahoro. Ariko kandi ahantu abantu bari kuvuga yuko ibi bintu bikomereye ngo ni kuba biri kwisangamo cyangwa se birimo bamwe mu bayobozi mu nzego zitandukanye ku butaka bw'u Rwanda yewe bari no mu myanya ifata ibyemezo cyangwa se bari mu myanya yo hejuru ikomeye cyane. Muri iyo mpamvu ibi bintu byagomba gukurikirwa n'urundi rwego rubifite ububasha cyangwa se rufite imbaraga zisumbuyeho. Reka dukomeze ducungire hafi ibijyanye n'iyi dosiye yaba abantu bisanze muri uyu muhango cyangwa se iki gikorwa cyo kwimika umwami w'abakono cyangwa se umutware w'abakono. Ubwo andi makuru macye yadusesekaraho ku bijyanye n'ibi ngibi yose murahitamo yumva kuri Kigali Line News. Turabakunda kandi turabashimiye cyane. Turakomeza kubana namwe mu makuru yacu ndetse n'ibiganiro. Buri gihe uko mufunguye video zacu mwibuke kudukorera subscribe. Turabakunda.